kuri uyu wa kabiri umuryango wa RPF Inkotanyi akomeje ibikorwa byo kwiyamamaza n'abakandida depite bazarihagararira mu nteko ishinga amategeko. Waje hagarariye chairman w'umuryango wa FPL Inkotanyi Commissaire Abdul Harerimana abikomeza. Amategeko meza aturuka mu nteko igizwe n'abadepite beza ba FPL Inkotanyi. Ati rero urutonde murarufite ibirango murabizi, idarapo ryanyu niri, ikirango cyanyu murakizi, igipfunsi aho kiri kuri ya tariki itazibagirana, muzakireho igikumwe cyane. Umwe mu bakandida bazahagararira RPF Eda Mukabagwiza yavuze ko bazakomeza gufatanya nk'inteko ishinga amategeko mu gusubiza ibibazo biriho no kugaragaza aho bitagenda kugira ngo bikosorwe. Inteko ishinga amategeko rero mu byukuri tuzakomeza gufatanya kugira ngo amategeko ariho abera abanyarwanda kandi abari yayandi koko asubiza ibibazo biriho. Ikindi nuko guverinoma nishyira mu bikorwa iriya gahunda iba yarihaye inteko ishinga amategeko ikagenzura, tuzagenzura nk'uko bikwiriye kugira ngo za politike guverinoma ishyiraho, za ngamba na porogaramu zifasha umuturage gutera imbere, turebe koko niba uko guverinoma yabyihaye ariko bijya mu bikorwa. Icyo gihe mu buryo bwo kubigenzura dufatanya n'abaturage, tukabegera, tukabasura, tukabaganiriza, bakatubwira ibibazo byabo, bakatubwira ibitagenda, tukaba dufite umwanya wo kuba twahamagara abaminisitiri babishinzwe kuza kubidusobanurira, ndetse byaba ngombwa tukaba twagaragaza aho bitagenda neza kugira ngo bikosorwe. Ba perezida wa Repubulika ni ayoboye abanyarwanda twese ariko ashingiye kuri gahunda yerekanye, iyo gahunda yabaye igihugu cyose kugira ngo abashe kubigeraho. Mu by'ukuri ndi umwe mu bagize inteko nshinga amategeko twagombye kumufasha kubigeraho, no kuvuga kugira ngo agere kuri ya gahunda yose yagaragaje. Tuzi ishingiye ku nkingi eshatu zikomeye: ubukungu, imibereho myiza y'umuturage, ndetse n'imiyoborere n'ubutabera. Ni ngombwa ko bibasha kujya mu bikorwa kandi bigateza umuturage imbere. Hagaragayemo indi mitwe ya politiki yaje gushyigikira RPF Inkotanyi harimo na PDI. Robert Bashimiki, Flash TV.